Ntubyemere. Ndabizi ko uwa nabihakanye. Namubwiye nti byashoka rwose. Azundi aracya kwishyurira inzu. Umva yarambaza n'igihe kinini cyane. Ko urabona ko nanyiri byo ndagera akayamukiramo n'imiyaga ugasanga. Maze namweza ngaye naranamye. Umva rero. Reka nkubwire nubundi umva ataza kana gusanga anga. Reba. Ndiba wa mujama nakubwiye waje hano agatuma mwirukaho bagatwara umwana. Nahuye nawe. Muhuye nawe ndamwiruka. Mahirwe tugize nuko tamenye inzu bamwe byari ko bibiyamenye inzu yawe nuko uvuga ngo niba ndabona uretse niba yamenye karitsi hari kintu kimwe tujye gukora. Okay, ugiye kumara ukwezi utava mu nzu yawe kwezi kose yego wihishe udasohoka. Anita, ushaka iki? Ibi bintu ushaka kubigira birebire? Yembigira birebire. Ibi bintu ushaka kubigira birebire? Keriko niko mbibona. Anita kusanzanga niturije. Reka nze mubwire. Ushobora kubuzi ko kuba wamwirukanye birangiye. Ariko reka nkubwire. Roba. Ibi ntago birangiye. Anitoske unyubaga ukantungura utoki wowe. Umva aho bigeze. Reka bikubwire neza. Bisubire. Ntago birangiye. Nababyeyi barabizamo. Twabibahishe. Ibintu nitwabigize ibanga. Iri banga rirajya hanze. None ushaka gushaka kubisa kuza bikajya ku gasozi. Nicyo ushaka. Nge nakubwiye gake. Mujyana buhoro. Ndakubaha roba. Ariko rewe sibwa ku mugabo we. Ariko aho bigeza aha. Anita. Birasaba imbaraga z'ababyeyi. Anita umva nkubwire. Winshaka wa mahane n'umwanduranyo. Tuza tubane ibindi byose wigira n'ibyo wishuka. Urabyumva? Byumenya ko nge ntari umusiviru kanga uko wiboneye. Urabyumva? Wasanze ndi umusirikare n'ubundi we ntabwo wankanga. Urabyumva? Ibyo ririmo wigira ngo n'ababyeyi bazabizamo. Ushatse washyira agapira hasi. Ntago ariba. Ntago ababyeyi hano ariho baba. Ntago hano ari urugo rwa uru n'urugo rwanjye. Ana kuko abaye yahuye n'abasimba koko. Amenye ibintu byose n'uru nakora iki. Ubu se bwo bagize ikintu bamugize. Amuno. Eh, se kuri hano. Byageze bite? Se ko watinze. Nindi bishye. Ubu se wari uri? Basimbuze ibintu bamuze. Nabonanye se? Wapi? Ntago basimba twabonanye. Burya ntagari simba wenyine. Hari undi rubungu usore ngo bita ngagi ngo ihingo yo bakubise pazu. None se ubwo kuko abo bantu bujya mu kuko wabaretse. Ariga wowe waragiye umwungujya ngo kwa John ngo wabuze. Ndetse kutandangiye neza nyine nka yoba. Ya ubwo wowe tuza rero ngomba kujya muri bino bintu nibyo nge birapfuye ngomba kujya muri. Aso ubigiyemo ubwo bakakumugaza uwo mwana uri gushigira wa murero te ko. Oya. Mugenda bashaka basima ndabashaka. Ubuze ubwo bane nagize mvuga ate kintu ufiye ko bakugize. Oya. Sima ndamushaka ibaze ko ushaka kubara abantu akabari twavuga niyemo mama ngiye ndagiye mumaze nk'amasaha atatu mategereje papi reka nigendeje waretse ibi bintu rwose tukabireka ibintu bya basimba even ejo ndiko kugize ikintu reba ngiye ubundi nahaye n'ikintu nashaka kukubwira reba uburyo tumaze iminsi tubanye nashaka wahite twajya turara mu cyumba kimwe. Ibintu ejo nabonye uburyo bagizemo puzzle. Ndanekeso nkawe bakugire nabi byagenda tubanye burya koko waretse ibintu by'urubyinduru tukabireka. Si ibyo kuvuga amagambo menshi nawe bigatuma ntari kubimana ngiyewe nawe tutari mu cyumba kimwe nk'ibisanzwe. Nesunde abantu babana mu bwose ko babana turasi ibintu twabiganiriye cyo kinini pe
urabizi kuvura mwana yazangaha twahise dusanga aho dutanduka ariko giye cyarageze umwana wawe mukunda nkuwange ndimwiperereza ibyo yibyubiretse ubiretse iperereza rimeze gute ngira ngongo ngakusaruka kujya mu cyumba cyo none se ubundi ibyo bihuriye nyine ngiye nanjye nkuko mbikubwiye ahubwo se bije gute kongera ndi kukubwira ibya Simba ibyo nyine nibyo ndikubwira ngo ibintu bya Simba tubireke rewe uburyo bagize paza ubu sefe nejo ndarewe bagize gutyo Turisirundi ukomeje iki? Ntacyo ndi. Hanyuma se nyine ibyo byo kujya byo kurara mu buri. Nyine ni ukugira ngo ibibazo byacu birange ubusa upfuye dufitanye ikibazo cyangwa ngapfa dufitanye ikibazo. Byagenda gute? Nika ko mpfuye wakishima. Ako sugo ano nkwanga ndakwanga ku buryo nakwifuza ikintu kibeze gute. Ku buryo nakifuza kupfa. Rega uko byagenda kose urumugabo wanjye. Turisi. Sa ano wanyu bishe ibintu tukabireka ko. Ese reka ngwize ukuri sibyo reka ibyo byo kurara mu cyumba kimwe tubireke ahubwo se kushata wisa nawe tsinaje kwikomisira twese no urabizi ko ishati arenge ugiye imesera mu kanya yego ndakamesa kugira ngo ejo nzaka nifuye tsinaje kumesera bitwaye yego ya basimba none meze neza kanya ndabahamagara ubi ibyo bireke sibyo ubi ahubwo reka ngukira inama n'ujye ujya kuryama you making a show yuko icyumba kibagize gute ukuri kumva naryama gute ngatuza nzi kuryamye mushyikima n'ibintu bakuriye nzanjya mpfunga kandi nakubaza ngo bicururuge bagende bicurwe icyumba n'icyo tutarabo we rero tuza sibyo ejo nzagenda ibibazo byose tubikemure umva tuzabikemura cyakoze bizamfasha kumenya impamvu wakwisipazo menye impamvu pazo nawe yaje angakaza akatuzanamo mu bya nyamara ushaka ibintu wabivamo possibility. Ah no, fuck all. Reka ngo nje kwimesa, reka nje kwimesa. Ari bintu robot yambwiye ngiye bya chance nibaje kukubwira. Narabyibagiwe pe. Ibintu robot yakubwiye anyuma ukamira ubujye ubyibagiwe ni ibiki? Narabyibagiwe ariko sikunubyibutse. Usiko robot yagiye kamwe mu mura mwana. Mwana wanje. Kuki? Ako none we ibintu robot ari gukora ni ibiki koko robot yamwete ngo kuko uribuka igitwe turi muri saro agasankura mwanda mufite ndabyibuka akambaza ku mwana jangaye yaje gukora iki nkamubwira ati nero no wamumaye ngo murebere rero azikunyi nyigendana nawe azikunyi nyine staff ari kwa zimeze nize kwa mwige ko nta ufite wetse robot ni uko ikinesha kiri mwana rero nakaga ngene ni skandari akundi robot yaba ari gukiniye imikino uzikomerutse kuza nkasanga mushikiwe nawe hari wiki mubajije hano yanga kumbwira ikintu kimwe nimero ye nyihamagaye ndayibura insanga ni compose uzi ikintu robot azamushakira yambwiye ati ngo arashaka ko namumuha amuzana hanyuma ukamufite ngo kungu kunda abana none wabyibye wamuhugeraho kare nakora nyine numwitaye gatagenda ariko rubata kindi mikino mana ubwo arabona ndi kigorje ubwo aransuzumye abona ntabwe ngingira umva ibintu byaneye bwo noneho yarambwiye ngo naramubwiye ati ntabwo nyemufite ati niba nakimufite nyemuye nimero no amwamagahire ubu nagize byaneye ubwoba kuntu namagara no kabimenya ndabigenza ne turabigenza umva ibyo ntago bishoboka tugomba gukora ibishoboka byose nimero ya runo ikabura nimero ne kabura yego ubwo telefone yanjye nyine bwo urumva nimero ndayisiba uko ndabizi ntahandi yayikura atari muri telefone yanjye shaka kwandika nyamara usukenge nukubigirinjije imwe nari ukomeye wamenye ubwenge kurushaho umva rekereka ibyo ngibyo usuko ibyo byashatse ibyo nari byo usha kudasiba nimero wahindura n'izina cyase kongera umubare kazahamagara usanga ntabwo ari yo umva ibyo byo nibwo we nibaza ati byagenda bitakoko kanoni sawa kuko robati uzi naradidimanze arambaza ngo ibintu bimeze bite
kuko Robate da rero harije nyine atamenye ibintu akazubara ariko na napa cy'umutima wadiye nanye ndi gutekereza arunaramutse amenye ku mwana ari twe tumufite none se Karine ngo bimeze umva Karine nimero yo nticamo sinzi ngo byagenze gute umva ibi bintu no gukina kubikina mu bwenge ani turabyumva Robata dukina natwe tumukina exactement tukurusa ko mfite ubwo urabona igisho mfatuze babarira ndashaka gutanga isombe ndabamagaze gusa ariko nawe uyu urabizi ko akaboko kawe ne nakubwiye ngukuru cyo kintu wabikoze fresh akoze ntangane ntangane sinzi umwana wanjye ari umwana wanjye ari navuge umwana wa vuga umwana wa meruka bamakaze witwa nde amazina yawe Patrick hajya ambiye ngo witwa Patrick waroje kuri Patrick ndende kuri Patrick ngiyewe niho twahuriye hano ibyo umwana wawe ntago mbise reba urabona iki cyuma reba nima kireba iki kirakwinjira mu mutima n'utambira umwana wanjye ari. No kuvuga ho umwana ari cyonyine. Pazo. Reka mwereke. Uyu mwana wawe nako nzabigusa. Injira mu hano. Haguruka haguruka banza haguruka. Haguruka. Jya vuba haguruka. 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 Ntabwo wancika. Haguruka. Ushaka gupfa. Funga ho ngaho. Turagufungira na mwana. Ubundi ndakubaza neza nitonze. Ndakubaza neza nitonze. Reka reka mwereka. Ni uri kuri Bakunzi ba filime nyarwanda amagambo ashize ivuga tubazaniye filime nziza cyane urugamba rw'urugo Tom na Linda kumvikana biranze Tom arisobanura ko ari abashaka gusebya izina rye ry'ubu pasteli naho Linda ntiyemera iby'umugabo amubwira kuko amakuru afite umushumba wabo agiye kuzana uwo mukobwa mu rugo rwabo ese Linda aremera gusenya Tom arabyakira gute nyuma yuko badashaka kumwumva bakaba bazanye uyu mukobwa mu rugo rwabo ikari umugabo wamuteye shiri ndumwe shiri nakamatwi shiri mbabarira wumve Ibibazo kuri Pastor Tom bikomeje kwiyongera. Linda yakomerekeje mukeba we nyamara ntashaka kwemera ko yakoze amakosa. Iyo mikunda we mukubite kurira n'ivyo. What? Ngo what? Ukuntu bimeze. Pastor Tom mwihimureho. Ngo nawe ugomba kwihimura. Kurikirana iyi filime iri guca ku Murimo TV Rwanda. Reka mbisubiremo ku Murimo TV Rwanda. Buwa mbere mu kuyireba kuko uyu mwanya tuvugana. Episode ya mbere yahageze. Giye kuvamo ni n'uyu mukobwa mugiye gutaha. Ngongo giye kubirukana kuko nuri mwanzoze umva mwangeza. Hoko se